Ndabasuhuje bakunzi ba Cafe Matin, muri kumwe nanjye Jean Paul nkuko bisanzwe. Mukomeze rero mwa The Fellows, Orchestre The Fellows, yewe mukobwa gendura binkoze kundi undi musore. Nari mpise nkomeza nkabasuhuje abakunzi banjye aho muri hose, abakunzi b'iki kiganiro. Ikiganiro kimaze kugira abantu benshi bagikunda, banyandikira bagishima, avuga bati wakosora ibi. Ngo nari mpereye nyine kuri iyi ndirimbo, aho abakunzi banyandikiye bati Jean Paul se washyiramo ziriya ndirimbo nyine za politike ziki. Nifuje ko iki kiganiro cy'iminota 30 najya niganirira gusa kuri komanteri, tukiganirira bisanzwe. Yashyizemo za ndirimbo zimena umutwe za politike nyine, zimwe zigikorogoshora, zimwe twirirwamo, bimwe twirirwamo. Bashaka gufata kafe tuganira, twumvana nyine n'indirimbo zoroshye zituruhura umutima. Izo nizo muzajya mwumva muri Cafe Matin. Hano wambwiye rero ati Jean Paul ntukajye uvuga ko urimo kunywa kafe, ati hari abatayibona. Navuga se mukabyaramwe, noneho niyo nyigira midi kuvuga ati Jean Paul ntukavuge ko urya. Hari abatarya, nibyo rwose, ibyo ndabyemeranyaho nabo. Ariko rero mwabantu hari le minimum possible icyane. Subiye muri bya Faransa, hari ibintu bikeya cyane tugomba kujya twihanganira cyangwa se twihanganirana. Ntago bivuga ko niba wenda uyu munsi utayibonye iyo kafe ejo utayibona. Ubwo rero rwose mbabarire, ubwo wenda ikiganiro ni Cafe Matin. Nta nubwo buriya n'abacyumva rega kenshi baba barimo no kunywa kafe, kuko ngewe urimo kwinywa hano muri Canada, abandi mu bice bitandukanye baba bafite n'injoro, cyane cyane nko mu Rwanda n'i Burayi. Ubwo rero ndumva ntago biba bigoranye cyane, tujye tureba uko twihanganirana. Reka rero ntangire ntakererewe ko iminota isigaye nshirana ndi mu biganiro ndimo gutebya, ugasanga sindangije komanteri kandi ziba zihari ari nyinshi. Ikiganiro rero cyatambutse ndetse none ejo mu kiganiro mutumirwa nizo komanteri ngiye gusoma. Wenda nsigaranye nk'iminota 3 cyangwa 4, naza gucishamo amaso muri komanteri z'ibindi biganiro byatambutse. Hanyuma rero ubwo ngubwo tugakomezanya muri iki kiganiro. Ubwo rero ikiganiro cy'ejo cyatambutse ejo hashize, ni none twaba tubibeshyaho twitabare. Icyo kikaba ari ikiganiro numva ko twakoze tugikora tugamije kureba uko abantu bakomeza nyine guhangana n'ibibazo bahura nabyo. Reka rero nkomeze, reka mpere kuri YouTube. Uyu munsi ndihuta cyane. YouTube kukiye nibeshye, ni kuri WhatsApp. Reka mpere kuri WhatsApp. WhatsApp niho ngiye gutangirira ikiganiro. Ubwo nabasomera abatwandikiye kuri WhatsApp. Komeze mutwoherereza ubutumwa, nta kibazo rwose. WhatsApp, Facebook, kuri email, kuri Messenger, kuri hano hasigaye no kuri YouTube nyine ya radio Ikamba. Muhasure
ushyireho comment hanyuma tuganire tubashe kubigeza ku bantu muri Cafe Mate abantu bumva ibyo mutekereza hirya no hino kugira ngo nabo bumve se niyo situation turimo nibwo buzima turimo muri aka gace k'iwacu. Ubwo rero nyine reka mpere kuri WhatsApp banyandikiye Pris 250 akaba ari mu Rwanda. Uwo nguwo ubwo nyine izina murabyumva namwe ko dufite ubutegetsi bubiwe, umuntu ajya no kuvuga izina ry'umuntu ikibazo, gutanga igitekerezo kuvuga izina rye bikaba ikibazo ntacyo. Ariko ati mwaramutse neza muri iki kiganiro, umutumirwa uvuza akarengane gakomeje gukorerwa abanyarwanda, akarengane ko karakabije pe. Nkanjye na mugenzi wanjye dukorana wa gatandatu abapolisi baraduhohoteye pe, ukuntu baduhoye urabizi ko gahunda yo gufunga ni saa 12 zuzuye. Abapolisi baraje saa 12:02 basanga ndi gushyiraho ingufuri ya kabiri ku rugi, bahita bankubita urushyi. Nawe bya bipolisi bahita bankubita urushyi, ndabwira ariko se ko muturenganya hamwe n'uwo mugenzi wanjye we kubera amajido no kumufata mu ijosi, afite ibikomere aho mu ijosi. Ubwo koko urumva ako atari akarengane? Ni akarengane gakomeye rwose. Koko bose barangwa no gukubita, wagira ngo gukubita habamo igisubizo. Ubwo bahise batujyana muri stade ya Kicukiro, baturazamo. Ubwo bahise batujyana muri stade ya Kicukiro baturazamo. Navuyemo ku cyumweru mu gitondo ntanze 5,000. Mwabyumvise ya gahunda ni amafaranga. Iminota 2 arimo arafunga. Ariko si ubwo koko iyo polisi ni polisi nyabakigo? Ibaze nawe gufungisha ubundi n'abantu saa 12 se kwifungisha abantu saa 12 kwebwe abakiriya baba batangiye kuza bahaha ku manywa ko bagiye gukora, bagiye gushaka amafaranga. Iyo butiki izakora ite cyangwa iryo soko rizakora rite? Ubwo nyine natanze 5,000. Mugenzi wanjye we yahise anarwarirayo, ngo abasabye ngo atahe ajye kwa muganga baranga. Hanyuma mu gitondo narabwiye ntese ko mureba mugenzi wanjye ameze nabi koko mwamurekuye akajya kwa muganga. Hashize umwanya baramurekura. Gusa ubu nabo polisi nta kindi batojwe ni ugukubita gusa pe. Murakoze, ndabakunda kandi nimwe abanyarwanda bakeneye pe, kuko mufite umutima wa kimuntu. Gusa ubona gahunda yabo ari ifaranga pe. Ikindi baza bagukubita barangiza bakagushyiraho dosiye ngo wabarwanyije. Nibyo bitwaza, nubwo natwe bavuga ko twabarwanyije. Ngaho rero mwumve uyu muvandimwe uko byamugendekeye. Yari arimo afunga boutique. Ni ibintu bitoroshye. Reka rero turebe undi nawe. Mfite abakunzi mu Rwanda benshi batangiye kujya bangezaho ubutumwa. Undi nawe afite nimero 1 banza na 250. Uwo nawe akaba yaratwandikiye nyine atugezaho ibitekerezo bye. Reka nze mbibagezeho kubera ko abanyarwanda benshi bamaze guhura n'ibibazo bikomeye ndetse. Ntamubona, reka nsimbukire kuri uyu wo muri Togo. Yaranyandikiye ati mwiriwe neza PM,
cafe mate iraturyohera cyane rwose. Imana iduhaye nk'abantu 100 bafite ubumuntu nkawe na madame wawe, igihugu cyacu twakibohoza kikava mu maboko ya biriya bikoko byavuye ikuzimu bikaba bimaze abanyarwanda n'abarukikije. Murakoze kandi rwose turabakunda, tukagerekaho no kubasengera kugira ngo Nyagasani akomeze kubashoboza muri byose. Murakoze cyane. Wa muvandimwe rero nanone wo mu Rwanda, yego, uyu hano aravuga ati mwakoze cyane kutavuga amazina yanjye nanyuzwe. Ubwo nyine yari yatanze comment ku biganiro bibanza, akaba ari wo mu Rwanda nanone, ati amazina yanjye nanyuzwe, mfite ikindi gitekerezo. Urakoze, dukunda ibitekerezo. Avuze ati buriya YouTube ntabwo abanyarwanda bose bayikurikira cyane cyane abaturage bo hasi, ariko akaradiyo kabo bagahuza ku musego. Abanyarwanda bakunda amakuru ndabizi. Koze cyane, nta kuntu nka guverinoma mwazashyiraho umurongo wa radiyo nibura ukumvikana kuri SWA murayizi ni short wave, abizi bya communication murabizi ko short wave ikoresha band passante, ikaba ari nayo mpamvu ivuga isamira iba yaciye hasi ikagendera amasa nta filtre ifite, ikagendera amasa amajwi yose, ikavuga rero ijwi igira ariko ikagera kure, igira ubushobozi bwo kugera kure cyane ku buryo ushaka kwikoresha nyine uri hano muri Amerika cyangwa muri Canada ikagera no mu Rwanda. Kandi ntabwo iminara ntabwo bayifungira nkuko bafungira FM, kuko nyine bitaciye muri za ntuza zabo za satelite zabo. Niyo mpamvu short wave abantu bayiprefera cyane, abashaka gukorera mu bihugu by'ibitugu biyoborwa n'igisirikare cy'igitugu nka kiriya cy'agatsiko kabasajya b'inkotanyi. Nkuko aravuga ati nkuko inkotanyi zumvikanaga kuri Muhabura. Murakoze. Aha rero hariho ikibazo uyu muvandimwe avuze ubushize, twize kubiganiraho nabo dukorana muri guverinoma, ariko haza igitekerezo kivuga ati short wave mu Rwanda inkotanyi nkuko mubizi zirwana na communication cyane, nkuko zirwana ngo n'abanzi ngo bashobora kuba barabujije amaradiyo akoresha short wave, akoresha SWA, bakaba ubungubu abacuruzi bose bakomanda amaradiyo afite uturadiyo dufite twa FM gusa. Ibyo muzabigenza urende abantu ari mu Rwanda muzatubwire ko abantu basigaranye izo za short wave ari abantu bagifite ya maradiyo ya kera ya zamera n'icyamwe bigeze kutubwira ejo bundi abakunzi. Ibyo rero muzabigenzure murebe mutubwire, kuko aba bantu bo mu nkotanyi nyine uko tugerageza gushaka kubagezaho amakuru nabo bakora uko bashoboye ngo amakuru ntimuyabone. YouTube mwabonye ukuntu bari bayikubise intorezo nayo bikagarukira hagati, ko nyine yahuye n'ibigugu bya YouTube nabo birabihanangiriza. Ubu rero iki ngiki ni ukukitondera cyane, kureba niba kandi igitangaza nuko short wave irahenda cyane, irahenda ku buryo kuyikoresha nuko nyine uba wizeye abayikoresha. Sinzi icyo bizeyemo, wenda bayitangiye ibyo batarabimenya, wenda nacyo nayo mpamvu agatsiko kabibonye kagahita kakuraho ayo maradiyo kagenda kayerimina. Mugerageze rero muzaduha amakuru, ariko ndagushimiye wowe watanze iki gitekerezo, ni byiza cyane. Wakaba ari umukunzi wacu uri mu gihugu cy'u Rwanda. Reka rero dukomeze no kuri WhatsApp mfite igitekerezo kivuye kwa Bwana Kazigaba Andre, ati kuba kengetse byo karengetse. Ubwo nyine ni ya commentaire navuze ni ari umugenzi wacu none aritangaje, azofashe rwose. Aravuze ati karengetse byo, ati kandi mbabwira ko intango kwa Ntagara sakabuze, ahubwo ingata zaho nizo zakabonye zagatoye. Niyo mpamvu nkubwira nti kabe gake kabe mu kabindi. Nibyo rwose, urakoze cyane. Kabe gake Rwanyongana rwawe ugiri tekerezo ndakibuka nagikunda cyane. Ati icyo mpamya cyo nuko intango yiwawe nta usomaho ngo akuke. Oya rwose ntawe ukuka pe,
urakoze cyane muvandimwe André. Yes, urakoze rwose. Nta usoma ngo akuke hano kaba kengetse kandi niyo kaba gake dushyira mu kabindi. Yes. Hanyuma rero Jean Paul wundi aravuga ati ese ntabwo mwaba mwibeshye ko aya mazina cyangwa mwahinduye ku bushake ubwo yavugaga muri bya biganiro by'abacuruzi ba Ruhamyambuga. Narabikosoye muri Cafe Matin ikurikiyeho. Koze cyane Jean Paul. Hanyuma rero undi waduhaye igitekerezo ni Félicité, Madame Félicité. Aratubwira ati turebe igitekerezo cye. Okay, aravuga ati mukomere uyu munsi ni ikiganiro. Okay, yabazaga impamvu ikiganiro kitasohotse. Aravuga ati rero abapadiri barazira kumena ibanga babikijwe ku ngufu, umunsi babajyana muri arena bababeshya. Ubwo nyine muribuka ko nibazaga ntari guse abapadiri barazira iki muri za ngingo nabaganirije mu kiganiro cy'ejo. Abapadiri barazira iki? Dore rero umusesenguzi cyatubwira ukubikurikiranira hafi aratubwira ati umunsi babajyana muri arena bababeshya ko Kagonyori ijya Kagonyora hari bagasanga ntawe, barangiza bakumva radiyo zibeshya ko yari ahari kandi ntawe bahabonye. Kubika ibanga mu bantu 500 biragoye. Buriya hari abo babyongereye nicyo babahoye. Buriya hari abo babyongoreye nicyo babahoye. Yego rwose urakoze cyane. Ati arakomeza ati ati kuko nari musubije ntise buriya bazabica bose babamara abantu 500. Aravuga ati bazica benshi bashoboka, abandi bagura ingufuri bafu akoze Félicité bafunga umunwa. Aterega ibibera hariya si uko abantu batabizi, kuri bo kubimenya si ikibazo kuko ubu tuzi byinshi. Kuri bo bimenye ari guceceke, nunavuga uvuga ibinyuranye n'ukuri uzi. Niko bamura ikibiberaho, niko ba budome biberaho. Ibi byose urakoze cyane mukunzi wacu. Ibi byose uvuga ni ukuri rwose, niko bimeze. Niko bimeze. Nubimenya cyangwa w'ingufuri ufunge umunwa wawe ntuzongere kuvuga. Rwose aba bantu baratangaje pe. Aba bantu baratangaje. Ni nayo mpamvu twibaza yuko ibi bintu ubu butumwa tubagezaho bubarya ahantu. Ukuntu bashyiramo intambara mu gufunga abantu, mu gukubita abantu. Mwumvise uriya mugenzi wacu baraje muri stade, mugenzi we akahavana indwara, nta n'uwamenya, wasanga ari covid. Ibintu byinshi cyane usanga muri kiriya gihugu ibintu bigoye, abantu bababaye, abantu bafite ingorane, abantu bafite agahinda. Bose mugerageze mukora uko mushoboye kose mutugezaho amakuru, natwe tuzajya tuyatangariza abanyarwanda barebe ko bakora uko bashoboye ngo birwaneho. Nkuko mwabyumvise hari abatangiye kwirwanaho bavuga bati dufite kuvuza induru, dufite kwirukanka, dufite kwa registra ibyo badukorera. Ibyo byose ni ibikoma mu nkokora bariya abantu. Rero tunyarukire kuri YouTube, amasaha arimo aradushirana. YouTube yacu iravuga iki? Komera Jonathan Banda ati komera ministre, urakoze Jonathan. Hanyuma Clementine Mahoro ati komera Monsieur Jean Paul Ntagara n'ibiganza, urakoze cyane. Ati nibyo rwose ni ukurwana inkundura. Yes, ni ukurwana inkundura. Ego Nzabandora Veritas ati kutubaha amategeko no gusuzugura itegeko nshinga byambuye abakomeye ububasha imbaraga za rubanda. Nibyo koko
abantu benshi basuzugura itegeko nshinga n'amategeko mu Rwanda. Buriya amategeko akora neza twanabana neza. Nkunda u Rwanda Chief komera cyane mon frère. Ati nyakubahwa Premier Ministre, hano mu Rwanda rwacu nta tegeko, nta nteko ishinga amategeko, nta bucamanza cyangwa societe civile tugira birenganura abanyarwanda. Ubu ntawe ukimenya aho yabariza cyangwa se uwamurenganura. Mbese twabaye banyamwigendaho ukicungiriza muricunge neza rwose, muricunge neza izamu. Mu Rwanda hawe muri Banana Republic nta urumva uyu nuri mu Rwanda munzu Rwanda Chief ashobora kuba yarahinduye amazina nyine, ariko urumva aravuga ibintu abamo, ubuzima abamo. Mu Rwanda Chief aravuga ati nta tegeko, nta bucamanza, nta societe, harimo abapolisi, daso, inkeragutabara birirwa bahiga abantu nk'abahiga nk'imbwa zihiga inkwavu. Hanyuma rero hano hakaza Rwarinda Betty yatanze igitekerezo, hanyuma hajyaho abantu barakomanta ati igihugu cyacu cyatewe n'amashitani rwose, Nyagasani tabara, nta mahirwe yandi twagira atari wowe Mutagatifu Kizito w'ikibeho, udusabire Mutagatifu Kizito mon frère, ukomere cyane. Hanyuma rero Karinu Bebef wari umaze iminsi ntakubona, ati Betty Kamata bizu. Hanyuma rero Rwarinda Betty ati Karinu Kamata bizu nshuti yanjye. Aba rwose bo aba barabishoboye nibwo buvandimwe tuvuga. Rwarinda Betty ati Kamata bizu nshuti yanjye. Hanyuma Rujonjori ati Imana ifasha uwifashije, igisigaye ni uguhaguruka tukajya mu muhanda, niyo bakwica abantu ntibabamara, kuko nta revolution itagira ibitambo. Asikiwe Rujonjora arabirambiwe aravuga ati duhaguruke tujye mu muhanda, nibashaka batwice, ariko buriya ntawe uzabice. Riga ikibazo gikomeye nuko ubwo hahaguruka umuntu umwe cyangwa hagaguruka babiri. Nkuko nabivuze, muri mwana w'umukobwa barimo bakubita bagaragura hasi, twaranabibonye hari Musanze aho basohora umukobwa akamukora mu gipangu, ubugabo butatu n'udukoni bugamukubita mpaka hafi kumwica. Hari abantu bageze kuri 40 bashukamirije, nta uvuga, nta nutera ibuye, nta nukuramo urukweto ngo arubatere, nta nubacira, nta nugira ute, abantu bagaceceka, ntacyo babatwara. Ikibazo kiba ko habamo umwe uhaguruka. Nk'ubura mwana w'umukobwa yazize ko yarengeraga musaza we wari urimo gukubitwa, abona bagiye kumwica. Inkoni zamukubiswe ni nk'izasigaye kuri Yesu. Abantu barebera uyu wejo bundi nawe warimo bigendera, agatangizwa na daso ebyiri n'umushinzwe ngo akagari executive akagari, bagakubita abantu bakaza bakabibona bakicicikira, agahuruza bakabibona bakicicikira. Nimugende mujye kumushaka uwamukubise, so badasubu ntibagira aho baba, mubashake mubatere ko mungana, mugene magwe muti turarambiwe. Nabo bategetse bazi bahurure, baze bicara ngo bave muri ibyo biro baturamyemo, wagira ngo ni coffre fort bagiye kwihisha. Mugende muvuge muti uzongera kugira umuntu kubita ahangaha nawe uzibonera. Si ibyo bizashoboka. Abantu bameze nk'impigi ziri mu guhiga abantu, zibakubita zibamena imitwe. Cyo gukubita ko byarangiranye. Singaye no hoza mbwira ati uzajya dushyiramo n'ingoma ya Bikindi, indirimbo za Bikindi twasezereye, ingoma ya Gihake ni buhake bwagarutse. Shiko ni kiboko. Nanzi kwishyira ko navuga ni ibintu byashyushye abantu, ariko ubona commentaire zituma umuntu agaruka agashyuha umutwe. Gukubita abantu, ibintu by'ikiboko, ibintu by'igihake, ibi bintu byari byaracitse, bigarutse kubera iki? Rujonjora ati Rwarinda Betty ati Rujonjori nibyo rwose, nta gukomeza gutega agahanga. Ibiguha byaje bije kutumara, mu bigaragara by'abagabo ntibajya bahaga. Aho batangiriye biba basahura, bica, barya n'akataribwa. Igihe kirageze, FPR stop, yes they must stop. Ibyo mukora bimaze gutera isesemi, igihe kirageze ngo
igihe kirageze ngo turuce. Merci mon frère, ariko byose tuzabifashwamo n'Imana. Urakoze Rwanda Betty na Rujonjori, murakoze. Rujonjori ati Rwanda Betty urakoze mushiki wanjye. Betty, Imana mbere ya byose, avec Dieu nous vaincrons. Merci. Rujonjori, amen amen. Rwanda Betty ati Rujonjori, amen amen mon frère, forte union de prière. Saint-Kizito ndo Kibeho, priez pour nous. Priez pour nous. Merci Rwarinda. Ubwo nyine mwabyumvise ndimo ndasoma message yabanga igifaransa n'icyongereza, mumbabarire. Hanyuma Just Safe ati murakoze ku kiganiro kizanye ko PM Kizito Mihigo. Amen. Kizito Mihigo, welcome back on your field. Impinduka we mana we, tabara Kizito Mihigo we, mutagatifu we, uwo ni Kizito Mihigo. FD, ariko se ni gute wakwishyuzwa imisoro kugira ngo leta ibashe guhemba abapolisi kugira ngo bacunge umutekano? Leta yarangiza ikagusaba kurara irondo cyangwa ikaguca amafaranga ngo yo kwishyura irondo ngo ry'umwuga. Ni gute umuturage yishyuzwa imisoro kugira ngo leta ikore imihanda n'ibindi bikorwa by'amajyambere, yarangiza ikagusaba gukora umuganda? Yegora. Uwiteka barinde Jean Paul Ntagara n'umuryango uri uru rugamba ntirworoshye. Uwo ni Daniel Manorina, akomera cyane inshuti yacu. FD niwe narindangije. Hanyuma Maurice Muka ati mwiriweho, komera. Kizito Mihigo, Premier Ministre rwose uduhaye urwenya umva ko baseka. Lip Seminani. Seminani, I don't know who is. Ntago muzi Seminani cyangwa se shaka ugaseba nane Andre. Okay. Ubwo Maniera Monorina ati kwa Majid ndahazi, nibyo byavugwaga ko aca amashu ariko byari urakoze Marina. Umuhungu we Marine wize kuri EPA ndamusuhuje. Yego Marine baragusuhuza. Maniera Majid ntabwo acaga amashu baramubeshyiraga. Gakwisi Omable cyangwa Omable, inkotanyi zari zarateranije abasopecya none zibabajwe nuko batangiye kwiyunga. Yes, ibyo ndabishyigikiye, ibyo ndabizi cyane, ibyo nibyo mbamo buri munsi, izo nizo ntambara. Urakoze cyane Gakwisi. Rujonjori yaragarutse ati erega Premier Ministre, abacuruzi barwaye ihungabana kubera rupfu yabatwaye ibyabo, niyo mpamvu batazongera gufasha opposition iyo ari yose. Rujugiro yarabyivugiye, abanyarwanda bajye bagendana intosho. Agerageje intosho yibuye uwasanganiye bamukubite naho undi zingegera zingera gutaba zazaba. Turi rwosura sekeje abasirikari ba RCA bashize ugaho ni muri Central Africa ati kubera kwiyemera. Erega ntago abanyarwanda bakomeza gutega gahanga igihe n'iki. Rero rurazegeje byose bagenda na kabonga ka David mu mugongo. Erega David atanga murantuza ari yabamaze Goliati. Bajye babanza bacunge neza bariko bagiye kubahohotera, gusa ubundi bitabare. Kwitabara biremewe mu mategeko ahariho hose, ntazagira bahohotera bamuziza ubusa. Ariko kwitabara igihe nibashaka bagegenana n'inkota mufuka, igihe ubona ugiye guhohoterwa n'ibisambo we nabyo mu nzira urirwanaho. Kwirwanaho nibyo byatumye n'ubu ngubu nkivuga mbaho ibiganiro. Barakoze cyane. Hanyuma rero Rujonjori, Kardinali Kambanda yazanye COVID-19 mu bapadiri. Kardinali ko ari icyorezo, abakoze accident indwara zisanzwe barabica bakavuga ngo ni corona, ariko abanyarwanda nitudafatirana corona ngo duhashyishyano ryatubiriye, murabona bizagenda bite? Il faut chasser le mal. Merci Rwanda Betty Musati. Rujonjori, roho z'intungane ziri mu biganza by'Uhoraho, Imana ibahe iruhuko ridashira maze ibiyereke iteka baruhukire mu mahoro. Amen amen. Bikira Mariya mwamikazi w'intumwa, rengera abapadiri bacu abafarizayo barabamaze. Sorry PM rwose we uragakora urakoze cyane. Marie Jeanne Mukankuranga, ukuri kurigaragaza, si ngombwa kuvuga menshi. Ese kuki abanyarwanda dukunda kuvuga nabi uwo twananiwe kumvikana kubahana mu bitekerezo
kuba twarageze imahanga ntacyo bitwigisha. Marijane Mukankuranga arakoze ati Marijane ati ariko se bishyura amarondo kubera iki? Iyo leta ishinzwe imisoro n'imfashanyo ndetse n'amadeni bifata akora iki? Nitwe twaboroye igihe cyose twemeza ibyemezo binyuranye n'amategeko igihugu cyakakwiye kubahiriza. Izo ngirwa depite zimaze iki? N'indabo. Leta ya Kagame yikoreza imirimo ye abaturage maze we agasongarere we n'umuryango we n'abandi yishakiye. Marijane Mukankuranga Marijane ati Karidinali abaye nawe ni kirimbuzi. Ese iyo covid ko bigeze kutubwira ko bayirwanyije kugeza aho OMS yabashimye abo irabivira iki? Urebye irabicira iki? Urebye ni ingamba zikomeye ngo zo kuyikumira. Ese muzacuruza ibintu byose kugeza ryari? Barusahurira mu nduru gusa FPR izi kubyaza umusaruro amafaranga ikintu cyose. Jean Mukankuranga niba se bazi ko ibyo bakora ari byo baraburisa iki abantu kuvuga ibyo babona bibera mu gihugu? Ese bazafunga itangazamakuru bumva ko bibafasha cyangwa bararushaho kwishyira ku karubanda? Ariko ibi byemezo byose bifatwa byerekana ko badashaka kwikosora ngo bakore ibintu bizima kandi biboneye buri wese. Nabo bazifungirana amaherezo, nabo bazifungirana kabisa uvuze ukuri. Kariza Aline Jean Paul unyibukije Majid, ariko baramubeshyeraga rwose kuko abakobwa be ndabazi witwa Sumwiza na Nadia ndetse na mama wabo yari umukatolike gusa kuko hari hateye ubwoba abantu babigenderagaho. Nta kuntu umuntu ufite abana benshi nkawe yakora nk'ibyo bamwitiriraga ngo abana ntibabivugiye gorata. Baramubeshyeraga. Kariza Jean Paul unyibukije gitifu umurenge wa Kigarama burani wacu kwivuko rwose wari warigize akara kajya he witwa Kaboyi. Baje kumujyana igahanga akomeza ibyo asenyera umukecuru w'umupfakazi. Umukecuru amuhekesha inyonjo ngo yamwubakiye shishi itabona kandi amusenyera. Umukecuru rero amubwiye ati wasenye nyinshi. Nyuma yaje kwegura ku mpamvu ze bwite nk'uko babyita. Byaranejeje pe. Nuko gitifu wa Rwampara rero nihagira ukora ku ngutiya amurize. Mwasekeje yumva kafe yaryoshye rwose, yaryoshye. Kore ku ngutiya amurize jari, amurize jari ngagera arahinga. Ese burya Kaboyi nuko byamugendekeye? Yo nasize ari gitifu wa hariya, ntago namenye ko bamuhekejeje inyonjo. Yarayikize se kari? Uzampaye amakuru neza. Kaboyi ndabizi ni wacu hariya hose rwose, ndamuzi cyane. Afite na mukuru we wari executive wa Ibuka, ndabazi cyane bari abahungu nabi Bugesera hari nyirango. BBC ati fibre optique ni murandasi. Sinari mbizi. Nyuma yari internet ahari murandasi. Okay, ntabwo nari mbizi. Urakoze BBC. Hanyuma Keza Bu Mutina ati natuye ku mutima nibyo inzu ya Kabuga. Natuye ku Muhima nibyo inzu ya Kabuga bayicanyemo inkwi pe ku mugaragaro. Imyotsi yirirwaga icumba. Urakoze cyane. Kiza abanyarwanda mwese bamuhara. Reka dusoze rero, ndengejeho iminota 3 mumbabarire. Kwari uko ibitekerezo byanyu byari byinshi. N'ubu ngubu hari ibyo ntasomye, ntabwo ngiye kuri Facebook no kuri Messenger kandi birahari. Tuzakomeza ubutaha, iminota yanjye yarangiye. Murakoze cyane. Ejo ndabatumiye mu kiganiro dufite mutumirwa. Murabizi ko dusanzwe tugikorana na Madame Mukashema, hanyuma rero Claudine, hanyuma dufite n'undi mutumirwa akaba ari Uruhisho Mbahishiye, akaba ariko ari mu gitsina gore, ni umudamu ufite ibitekerezo byiza uzaza kudufasha gukomeza gusesengura no kubaganiriza no kubaha ibitekerezo. Namwe muzabe muhari mukurikirana icyo kiganiro cyo kuwa gatanu. Ni ikiganiro cyiza cyane. Hanyuma komantere zanyu kuwa gatandatu nkazabibasomera zibagezaho kuri Cafe Pate. Komere cyane, mwari kumwe nanjye Jean Paul. Bye bye.